Ahmed bin Sulayem uyobora ikigo kigenzura icyanya cy'ubucuruzi mpuzamahanga cya Dubai kizwi nka DMCC giherereye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yagaragaje uko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yahinduye imitekerereze ye mu ishoramari mu gihe nta makuru ahagije yari arifiteho. DMCC cyangwa Dubai Multi Commodities Center yashinzwe mu 2002. Icyo gihe yari igizwe n'abanyamuryango 28. Gusa uko imyaka yagiye ishira yateye imbere mu buryo bugaragarira buri wese, kuko muri uyu mwaka wa 2025 ifite abanyamuryango barenga 25,000 bo mu bihugu 180 kandi ifite abakozi barenga 90,000. Jemuhaye ikaze ubaye ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro kandi subscribe ujyone ibiganiro byacu bishya. Ubaye ufite igitekerezo jya muri comment cyandike tuzagera inkuru z'ubutaha. Wibuke share ndetse na like. Reka dutangire. Mu kiganiro Business with Baritari, Ahmed yasobanuye ko urugendo rw'intangiriro ya DMCC rutari rworoshye kuko yashorwagamo amafaranga ariko ntiyaguke, biturutse ahanini ku kuba nta shoramari ryinshi ku isi ryari rifite imiterere nk'iyi ku buryo yari kuryigiraho. Yagaragaje ko mu nama zamugiriye akamaro gakomeye mu gihe DMCC yari ikirishya, harimo iyarimo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame mu 2002 cyangwa mu 2003, ubwo umukuru w'igihugu yari yagiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kureba ibyo u Rwanda rwahigira. Yakomeje agira ati hari inama zanyongereye imbaraga, hari yitabiriwe na Perezida Paul Kagame na Madamu we, yabaye mu gihe Perezida w'u Rwanda yasuraga ibikorwa byinshi Dubai kugira ngo arebe ko yakora ibimeze nkabyo i Kigali mu gihugu cye. Ubwo nahuraga nawe nasaga n'urakaye, mfite n'ubwoba kubera ko nari ishinzwe ibikorwa. Umuyobozi wacu yagombaga kuba ahari ariko ntiyari ahari. Muri iyo nama Ahmed yasobanuriye Perezida Paul Kagame n'abandi bitabiriye iyo nama ibikorwa bya DMCC. Nyuma yaho bavuga ku bucuruzi bwa diyama, zahabu, arija, ibicuruzwa bisanzwe ndetse n'igorofa ya arimasi ifite uburebure bwa metero 360. Yakomeje agira ati bishoboke ko hari mu 2002 cyangwa mu 2003. Nyuma yo gusobanura, nitwari dufite ahacururizwa ikawa, ntibyari muri gahunda, ariko twafashe icyemezo cyo gushyiraho aho kuyibika ahatangirwa serivisi z'icyayi, tukanagihinga mu buryo bw'umwimerere. Ahmed yasobanuye ko icyo gihe Perezida Paul Kagame yamubwiye ko mu gihe DMCC yazamara kubaka ahazajya hashyirwa icyayi yazamumenyesha kugira ngo u Rwanda rujye rwohereza i Dubai icyayi cyarwo cyose. Yagize ati nyuma yo gusobanura, Perezida Paul Kagame yarambwiye ati nimumara gutegura aho muzajya mushyira icyayi muzambwire nohereze icyayi cyacu cyose. Naravuze nti murakoze kubw'ibyo, ariko se kubera iki mushaka kukitwoherereza mu buryo butaziguye? Yavuze ko ubwo yabazaga Perezida Paul Kagame impamvu ashaka kohereza icyayi cy'u Rwanda cyose kitabanje kunyura mu zindi nzira, ari uko ubusanzwe cyabanzaga kunyura ku cyambu cya Mombasa, cyagera mu mahanga kikitirirwa Kenya. Ati
yavuze ngo kubera ko ndambiwe ko icyayi cyacu kiva muri Mombasa cyitiriwe Kenya, shaka kurinda izina ryacu. Iryo ryari isomo ntabwo nari mbiziho, sinari nazi aho u Rwanda rwari ruri ku ikarita, sinari nzi ko rudakora ku nyanja. Kuba atabizi, iyo igihugu kidakora ku nyanja nta byambu kiba gifite, nta bwikorezi bwo mu mazi, ntabwo icyayi gitwarwa mu ndege keretse icy'intoranywa gusa. Ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare INAICR kigaragaza ko mu gihembwe cya mbere cya 2025 Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yari ku mwanya wa mbere mu bihugu u Rwanda rwoherejemo ibicuruzwa byinshi. Mu byoherejweyo harimo amabuye y'agaciro, ikawa ndetse n'icyayi. Ibi bibaye mu gihe raporo iheruka y'ikigo gishinzwe guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga bikomoka ku buhinzi n'ubworozi NAEB igaragaza ko mu 2023 na 2024 mu Rwanda hasaruwe toni zigera kuri 40 n'ibice 3 z'icyayi cyinjiriza u Rwanda miliyoni zigera ku 114 n'ibice 8 z'amadolari, zikabakaba miliyari 166 z'amafaranga y'u Rwanda. Muri uwo mwaka umusaruro w'ikawa y'u Rwanda wageze kuri toni 17 n'ibice 38, urwinjiriza miliyoni zigera kuri 78 n'ibice 7 z'amadolari y'Amerika. Izi zikabakaba miliyari 113 n'ibice 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu mahanga hoherejwe toni 16 n'ibice 479. Yamwifurije guhaha no kuronka. Imana y'amahoro n'imigisha ikomeze ibane nawe, iguhe kurambira kubona ibyiza, kandi wibuke ko ibiganiro byacu bijya ku muyoboro isaa 9 za mu gitondo ndetse n'isaa 10 z'umugoroba buri munsi. Bye bye, naho mu biganiro byacu by'ubutaha.